nanje suko ntifuza ko umukunzi wanje namuhaza mu byo yifuza ariko hamwe n'igihe n'ubufatanye tuzabigeraho yego ariko akenshi cyane mindset ishatse kuvuga ngo ivamo no gushwana pe yego nje nabwo na gukunda utagitsokana abashuti banje birirwa bantumiye ni gute ngiyewe uburi kunsebya nanje nta narimwe basi turagendana nanje dusokane basi nanje batumire basi nanje mfetere birthday basi nanje iri nanje ese ukunza umuntu agahura gusaba kumusohokana kandi nta bushobozi ufite wakora iki so guys mubyumva gute wenda bibaho pe ko aka cyane cyane biterwa n'ikigare kunabona abandi urungano rwe baricara bakavugana bakabwirana kuntu abashere babo babasohokanye wakumva biramo babajishira wanje naga nsohokana n'umukene base mu dufaranga ducyafite basi yazanye mejeri mwa kansohokana nyine akaba afite imitima iri kumubwira ati we kumwe nago wagusohokana ubundi ugura ufite uri mu rukundo turiya muntu muri kumwe cyangwa n'inshuti ziba zikaza mubwira ati waratakaye nta muntu ufite. Hello, hi guys, hi Rwanda, mumeze gute mumeze gute? Hello friends and family, mumeze mute? Friend and family, ariko twatuntu nitwiza ko inshuti n'imiryango reka twizere ko mumeze neza nk'ibisanzwe tugenda tugaruka tuganira ku bintu bijye bitandukanye murabizi ikiganiro cyacu Ruganze ndi kumwe n'uyu mwari mwiza cyane Fiete aka Miss Ruganze tugenda tuganira ku bintu bijye bitandukanye ndizera kumeze neza Fiete meze neza cyane umutima uratera neza umutima uri gutera neza ibintu nizere ko n'abakunzi bacu ari amahoro ndizera ko mukomeye n'ubwo ubuzima bwo buba bugenda budutegatega imitego ibintu bigenda byanga ariko cyiza nuko hari igihe bikunda ya iminsi uzura yiba guke iminsi yo ihuze urayiba ugenda uyiba umugono yes guys mujye mubariranya iminsi nihuga niba hagahenge mu profite mukoremo ibirenze buryo ubo nubona amahirwe ubuzima hari igihe bwanga ariko nubona amahirwe tuyabyaza umusaruro ubugiko ya nicyo uwo mugano uvuze ni iminsi bayaguhaye agahenge nawe ukayituyiba hanyuma rero Ofiete ngo hayikaze mu kiganiro cyacu Ruganze TV show nakoze cyane n'abakunzi bacu kandi nabo nuko barisanga umukunzi wacu umwe rero agire gutya abaze ikibazo yaragize ati reka ndebe neza yaragize ati ese ukunza umuntu agahura gusaba kumusohokana kandi nta bushobozi ufite wakora iki so guys mubyumva gute murabizi ko tugenda tubaza ibibazo bijyanye n'ibyo duhura nabyo nyine muri relationship hanyuma tukabikoraho dialogue hanyuma akagenda afatamo ibintu byamugirira akamaro ntago bivuze ko ibyo tuganira aba ari ibyo wakora koko ariko nanone hari igihe uhuza ibyo abantu benshi bagiye bavuga yaba Fiete Miss Ruganze yaba ibyo navuze yaba ndetse abanditse muri comment yaba abandi wacyumvishije bakakubwira uko babyumva ugenda ukuramo ibintu bishobora kugufasha gufata icyemezo ntago hano dutanga inama ukurikiza ijana ku ijana ahubwo dutanga ibiganiro ushobora gukuramo ibitekerezo bishya Sophie nuko yabajije yaravuze ati sasa hari igihe ukundana n'umuntu akagusaba ibirenze ariko bavuga ko abakobwa ngo aribo bakunda gusaba impano cyane byaba ari byo mirongo inani ku ijana abakobwa dukunda gusohoka pe akunda gusohoka nari mvuze impano ni ugusohoka n'iki impano nacyo tuzakivugaho abakobwa ngo bakunda gusohoka cyane sinzi nimba hari umuhungu ujye usaba umukobwa ko yamusohoka abaze kutubwira biterwa bariya bafite amafaranga ndajya avuga ati shimwe uransohokana umunsi nanjye nzi ejo nza gusohoka ukaba babizanye bafite ubushobozi umukobwa aragenda akishyura bagakora ibyo bashaka bagataha ejo bundi umuhungu nawe akaba ari umwanya we abizi neza bagasohoka sindabona neza ahantu umukobwa yasohokanye umuhungu ariko nyine ababikora baze kutubwira nimba koko bibaho ariko nyine ino ngingo umukunzi wacu yaratubajije ati nakunze umukobwa cyangwa se nakunze umuhungu ndirinda kuvuga uwo ari we kugira ngo ntibize kuba birebire
buri wese aniyumve aniyumve kubera ko hari igihe umuhungu yaba ajurira ko umukobwa batamusohokana cyangwa se umukobwa akajurira ko umuhungu atamusohokana rero ni kimwe kimwe kubera ko buri wese afite ubushobozi bwo kuba yamusohoka. So mu byumva gute rero ese ni ngombwa ko bibitegeko ko usohokana umuntu mukundana ku buryo yatangira kubibona nk'umo nk'ikibazo igihe utabikora ese ubundi ni gute wamuha wamubwira ko atari ngombwa cyangwa se ko bitagushobokeye kubera ko nkeka ko harimo impamvu nyinshi harimo impamvu nyinshi umuntu adashobora kudasohokana yego wenda bibaho pe ko aka cyane cyane biterwa n'ikigare kunabona abandi urungano rwe baricara bakavugana bakabwirana kuntu abashere babo babasohokanye wakumva biramo babajishira wanje naga nsohokana n'umukene base mu dufaranga ducyafite basi yazanye meje rimwe akansohokana nyine akaba afite imitima iri kumubwira ati we kumwe nago wagusohokana ubundi ubura ufite uri mu rukundo turiya muntu muri kumwe kandi n'inshuti ziba zikaza mubwira ati yaratakaye nta muntu ufite ya cyangwa akaba afite isoni hari ukuntu shere wanjye yansohokana nkabwira inshuti yanjye ati ngwino nawe tujyane shere akabyemera noneho rakareka akavuga ati guhora nsohokera ku bandi ku yandi makuple nkajyana nayo akavumba akavumba iby'abandi yego akavuga ati shere wanjye we ubundi ndi muyihe ndi mu kihe gihugu ngiye kucyo atajya nsohokana basi na rimwe ariko umuhungu wenda nawe akaba afite impamvu wenda akambwa ati sheri reba amafaranga mfite nayo gukoresha ibi bintu nk'ibi ntayemo yo gusohoka mbabarira byibuze nzajya nkuha aka gift bisanzwe cyangwa se tugendera adafite agafanta ariko ntago mfite amafaranga yo kugenda turya inkoko dushopinge ibyo ushaka byose nanjye ibyo nshaka nanjye si uko ntifuza ko umukunzi wanjye namuhaza mu byo yifuza ariko hamwe n'igihe n'ubufatanye tuzabigeraho yego ariko akenshi cyane mindset mindset ishatse kuvuga ngo bivamo no gushwana pe yego ngiye nabwo nagukunda utajya utsokana abashuti banjye birirwa bantumiye ni gute ngewe uburi kunsebya nanjye nta na rimwe basi turagenda na nanjye dusohokane basi nanjye batumire basi nanjye mfetere birthday basi nanjye iri nanjye wabivuze neza kurebera ku bandi kubona abandi bakorerwa ibyo ngibyo cyangwa se babasohokana ukavuga ko wasigaye inyuma ariko nanone uvuze akantu keza kubanza kumenya impamvu kubera ko hari igihe birimo kategori nyinshi ashobora kuba afite ayo mafaranga ariko adashaka kubikora adakunda gusohoka iyo ni impamvu nayo ishoboka ashobora kuba adafite n'ayo mafaranga ibyo nabyo birumvikana akaba adafite ubwo buryo bwo kuba yagusohokana ntaguciye mu ijambo ariko hari igihe umuhungu afite amafaranga pe nta kintu abuze ariko wenda kuko adakunda gusohoka ntabwo urwirukwazo rwaba uko adakunda gusohoka ashobora kuba adakunda gusohoka basi kamusohokana rimwe na rimwe akareka guhora basi ngo buri kwezi buri cyumweru kuri abantu bajya basohoka buri nimugoroba basi akamusohokana rimwe kugira ngo amushimishe ntabwo abikunda ko yabikorera umukunzi we hari n'ukuntu amuha amafaranga so tumira inshuti zawe mujyane kuba adakunda gusohoka afite amafaranga ntabwo byabuze umukunzi we kunezerwa basi bajyana rimwe pe umukobwa akishima basi amujyamuha n'amafaranga nawe agatumira izo nshuti ze ariko akamuha amafaranga ntibasohokane se hari igihe nanone ibyo bintu se ubwo urumva byaba bimeze bite ni nko kukugurisha nko kugutiza kubona bisohokanye ariko nabwo byaterwa n'ibyo arimo cyangwa akaba yarabyakira akavuga ati sheri wanjye ntakunda gusohoka ariko kuba mpa amafaranga byo birahagije none ariko hari igihe adakunda gusohoka cyangwa se arabikunda ariko amafaranga afite wenda ari kuvuga ati ndi muri saving mbone akantu kanjye wenda nikorere cyangwa se tugire inzu sheri mbabarira wizanamo ibintu bya depense nyinshi bya bintu nyine byacu by'abakobwa umva sinshobora kumarana igisuka amezi abiri ngo ndetushe ngomba kugihindura sinshobora kumara ukwezi utansohokanye ni ukuri pe akamubwira ati sheri reba ukuntu tumeze ntukajye urebera kuri ba runaka reba bo ukuntu bameze bafite aho bageze afite ikintu bafite akwese sinumve nkavuga ati gute nifitiye umugabo wa feke cyangwa se nifitiye umugabo wa feke baze kutubwira ariko nimba n'aba nyine
byahuri ariko abakobwa nibo bakunda kubikora cyane niho uhera usanga abakobwa bafite abadadi babasohokana yego wenda akabwira sheri we aramukunda pe nubwo atamusohokana aramukunda kumara sheri ngiye gusura inshuti yanjye ngiye gusura besti kandi asohokanye na shoga dadi sheri we ntashobora nyine kumusohokana ariko aramukunda ntabwo yamureka akamubeshya ati sheri ngiye kuwa besti cyangwa se nasohokanye na barunaka akigendera tubikigikira se akagenda agasohoka kuko umuhungu nta bushobozi afite ubwo bizarangira rero wa mugana abakobwa bose bigiriye kwa ba dadi kwishakira udufaranga two gukemuzwa tubazo cyangwa se umuhungu nyine akaba akibagaho byose akavuga ati nacyo reka reka mfashe cyangwa se reka ngurire ibyo umukobwa ashaka basi wenda mbone yatuze ubwo se aho ngaho nanone twahita bike mubyumva mute ku ruhande rwanjye niba sheri wawe adafite amafaranga menshi yo kumusohokana cyangwa se ari no mu zindi depanse nyinshi ntabwo igisubizo ari ukwirukankira gushaka uwagusohokana kubw'impamvu runaka cyangwa se ibitambo runaka tuzi ugume hamwe muhungu nawe kandi wenda nagukunda gusohoka cyangwa isura nabikunda ufite amafaranga make birumvikana ariko muri ayo make gerageza wereke umukunzi wawe ko uhari muri duke ufite muri duke duhari musohokere aha ahaciriritse nushake mu ufate agafanta n'ikiraha ubundi ariko mwasohotse byibuza musohoke ariko kumubwira for free ngo ntabwo bifite amafaranga yo gusohoka wasohokera horoheje hari mu rwego rwawe ntabwo yakurenganya nawe abaririye yes buranjyewe abavandimwe bari gusenga ntacyo abadukurikiye bihangane na rugiga sengera sho bari fate ntacyo njyewe sheri wanjye adafite nyine aracyari hasi yenda arakiyubaka nanjye nta kintu mfite sinase niyo twagenda sindeba uryoshye se sinda rero bibeze neza niyo twagendana akangurira akaji ntaka afite ndi kwinywera naba numva pe binyuze gusa nyine biterwa hari abantu tutareba turebe ngo ba boyfriend bacu bahagaze gutya cyangwa se igituma batatujyana ahantu harenze ni gutya basinyurwa n'ibihari icyo nicyo cya mbere yes guys mwebwe mubyumva gute ni ikiganiro tuza tuganira ku ngingo zigiye zitandukanye tukaganira uko tubyumva umukobwa wacu mwiza hano rwose icyiza nuko aba ari ingingo rimwe na rimwe zireba bashiki bacu cyane ko bitewe nuko nyine gahunda z'umuco wa kinyarwanda cyangwa se umuco rusange ziteye ni bande bitabwaho cyane kurusha abandi akenshi ni igitsina gore akenshi rero ni nabo bakreyiminga bavuga bati ntabwo nkorera ibi ngibi kandi kanaka barabimukorera so nkuko yabibabwiye rwose niko abyumva ese wowe ubyumva ute ese birakwiye ko wahora usaba umukunzi wawe ko yagusohokana kandi ubona nta buryo afite Fiat yatanze umurongo avuga ati ni byiza kubanza ukamenya ngo umukunzi wanjye ahagaze gute ni byiza kandi ko nawe mukunzi we nubwo ari kubigusaba cyane gerageza umwibukeho gatoya mu bushobozi bukeye ushobora kuba ufite ariko nanone twajemo gusangamo ikindi gice kiri exception cyane aho n'ubundi ubwo bushobozi ushobora kuba bufite ariko utari interested no kuba wasohokana umuntu ibyo nabyo bita biza mu gice cyabo turi bo bitewe n'ukuntu umuntu aba yarakuze njya mbibabwira mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life hari igihe bimugora kwiyadabuta cyangwa se kugendera mu byiza tubona ko nyine ari byiza bitewe rero n'ubuzima umuntu aba yaraciyemo akavuga ngo ibi bintu ni gaspillage ibi bintu ni uguta umwanya ibi bintu amafaranga araza kugenda nyine nk'uko nari mbivuze ariko nyine ari bya bikomere wenda yakuze atayafite iwabo byaragoranye kugira ngo bayabone ugasanga arashaka gushyiramo protection cyane y'amafaranga naho bikenewe ntayakoresha nibyo rero Fiat yari arimo avuga rero kugira ngo ibyo bintu bibe bikunde abe yanagusohokana urabanza ukamenya niyihe mpamvu ituma atansohoka ubwo turi kugana ku musozo turi gufata umwanzuro wamara kumenya impamvu ituma atagusohokana ni amafaranga se ni kamere ye se cyangwa se nawe ni wowe ufite ikibazo ni ngombwa rero ko muhita mwicara muri bya biganiro tujya tuvuga mukasasa inzome kuvuga muti rero sheri nikundira gusohoka kandi mbona ufite ubushobozi kuki tutasohoka
ese ngiyewe mbaye mfite ubushobozi wenda nubwo utatsokana wakwemera ko ngusokana mukagenda muhuzahuza mukagwa kugisubiza kandi ibintu birushaho kugenda neza cyane rwose. So guys, nta bintu byinshi tuvuga ahubwo wowe ubyumva gute, ubyumva gute uko niko tubyumva hanyuma n'uwo mwanzuro ushobora kubafasha kugera ku mwanzuro wanyu wo kumenya ngo ese nimba utansokana birashoboka ko twaje dusohoka nimba se ari ubukene twakora iki kugira ngo tugere ko kubyo byadufasha gusohoka nimba kandi atari no ubukene ni gute wabona ubufasha bwagufasha guhindura iyo myumvire ije igiye kubikomere ibintu bikarushaho kumera neza. Yego, mwakoze cyane. Guys, mwakoze, reka tubasezere tubabwira ngo ikiganiro cyacu Ruganze TV show nakagaruka tunyanda tuganira ku ngingo zigiye zitandukanye zijyanye n'urukundo zijyanye n'imibanire hanyuma ntitwagenda tutababwiye ko tugirana ikiganiro Psychology for Better Life tugenda turebera hamwe ibintu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe ibintu bikamera neza hanyuma ukore subscribe kandi ukeneye kutuvugisha ku ruhande ushobora kubona nimero aho ngaho no muri comment ushobora kutubwira uti twababona gute tukakurangira uburyo mwatubona. Tubahuza n'inzobere zitandukanye byaba mu mibanire byaba mu buzima bwo mu mutwe kugira ngo dukomeze kwita ku buzima bwacu ibintu birusheho kugenda neza cyane. Fiete? Oui. Thank you for attending this show. Thank you. N'abadukurikiye twabakunze cyane twabashimiye umusanzu mwashyize kuri M250 TV mukora subscribe mukora like mukora comment mukomeza kureba ibiganiro byacu tugenda tubategurira. Ciao. Nawe ta.